ikibazo cya kamera zo mu muhanda ubwo hari kamera zisanzwe zihagaze z'abantu benshi bazi nka Sofia. Hari n'izindi kamera polisi ifite ntoya ifata igaterura igatereka wenda nko mu nyengero z'umuhanda. Oya nta nyengero igahisha mu bihuru uri guturuka wenda nka Kicukiro, hakaba hari kamera ihisha ahantu mu gihuru utari kubona. Hari n'amakamera bafata bakorosa ugasanga iri mu byatsi borosheho nk'ikintu kimeze nk'igikote. Ariko se nanye mfite ikibazo pe, nubwo honorable vote yabivuzeho rwose ibi bintu ni kwa kundi uvugira abantu ibintu pe. Turi mu gihugu gifite umutekano, turi mu gihugu gifite amahoro, kamera yashyiriweho kugira ngo igabanye impanuka mu muhanda. Umenye yuko kandi turanashimira ko bashyizeho ibyapa byerekana ko imbere yawe hari kamera kugira ngo ugabanye umuvuduko. None se iyo kamera itsimbye, iyo kamera iri mu bihuru, iyo kamera iri mu byatsi irengejweho ibindi bintu, iyo kamera irarinda iki? Kamera iri mu myumbati, iri kurinda iki? Iri mu masaka, iri kurinda inyoni ziza kwiba amasaka, iri kurinda iki? Nibatayishyiramo se kugira ngo amafaranga aboneke muri polisi muri icyo gihe ntabwo bagomba izo kamera, ngo tugomba kumenya yuko ari izo gutuma hinjizwa amafaranga, ntabwo ari izigabanya impanuka mu muhanda. None se polisi nimba hari igihe kigera bakavuga ngo izi modoka zirimo umwenda twarazandikiye cyangwa zari igihe wibwira yuko ziri mu bihuru ari zo zifata zonyine na zino za Sofia umuntu ashobora kureba. Ariko iyo Sofia birumvikana ko niba warengeje umuvuduko agomba kukwandikira. Ariko si iyo kamera iri mu bitoki, iyo kamera batsimbye munsi y'ubutaka, iyo kamera borosha y'igikoti, iyo kamera iraza iri kurinda iki? Uriya muturage araza kwirinda oya. Ibyo rero ntabwo twabyumvikana byo kwanga amafaranga ngo kugira ngo amafaranga leta ifite bije ibahereze ayo yandi bari gushakisha, bari kureka gushakisha twese mu mazi. Izo kamera nibazibike cyangwa bagurisha izo nyumba, ahubwo ikibazo nagibaza ni iki ngiki cyangwa namwe ubwo murambwira ko bazanye ibyapa bigaragaza ko ahantu hari kamera. Iriya yo icyapa cyayo icyapa kiranga yuko ahantu hari kamera ni iki? Bivuze iki rero? Iki cyapa bazanye nta kintu kivuze. Ikindi rero nibagikureho rwose nibadufashe twimenye kubera yuko tumerewe nabi. Ndakubwiza yewe hoho wa mana wa Sofia sigaye nshaka inzira z'ubusa muco. Reka turebe, ni ukuri rwose mudufashe pe. Niba mwaragize muri cyamuka vuga ati iki cyapa kirakwereka yuko tugeze muri mirongo, kandi ubundi birajagaraza. Urabona iyo uri kujya mu ntara urenga icyapa cya 60 ukaba ugiye ku cya 80 ukaba ugiye, mbega simbizi pe, wenda ibyo ntari bitwara bimenyereye ariko nano iyi kamera ihishishijwe isa n'umukara, sibyo? Isa nk'ibyatsi. Iyi kamera na icyapa kitwereka yuko tugiye kuyigeraho kiri hehe? Hari abahanga rero nabonye, hari umuntu twari turi kumwe mu modoka bashatse twatuma noneho duhiga ahantu kamera iri, akaba gafite mu modoka gutya. Ariko iriya y'umukara ariko se turinda kujya guhiga tujya kunyapfunya tujya gushukura tujya gucakanyura ibintu batworohereje, koko nk'uko batworohereje kuri Sofia Byambe. Urabona Sofia tutarazimenyera zarafotoraga pe cyane, ntunamenye n'ibyari byo, ariko twarasobanukiwe ibirango bigaragaza. Yego, nabonaga ari kuri kamera zose, ni kuri ziriya ziri fixed, ariko zimwe na zimwe ntago ari zose. Ariko noneho turadukamera dutoya please, mutubabarire. Hari iyo ubona, hari iyo utabona, hari iyo urenga, none se wowe waca ahantu hari umurima w'amasaka kamera ishinzemo iteretsemo hirya ahangaha hariyo nyenzi urabona bazishyiraho mu gitondo, kandi twe turazinduka. Hariyo nsanga bari ewana imashini ayifite bari gukuraho, yamara kuyitereka akayitereka neza hagati y'itwatsi kuburyo nyine kuburyo ushobora kuvuga atari kuri kamera wamfotoye none ugasanga umuntu ari kuburana na polisi wamfotoye ryari mwamfotoreye hehe nari nakoze ndi kwihutishwa n'iki? Ugasanga kubera ko utu dukamera ntabwo tuhita dukwereka ngo bakwandikiye, uri kubyumva? Ariko izi ngizi iyo zigufotoye bahita bakwereka mesaje, ariko utu tuntu tundi baba bapfunyitse ahantu baba bagize nk'utuntu ubundi tugaragara ntabwo umenya ngo bamfotoye iki gihe. None ugasanga umuturage baramufashe arimo araburana na polisi, mwamfotoye ryari, mwamfotoreye he, aha hantu mwamfotoreye ko hari iyi kamera, ko nari imeze gutya na gutya gutya na gutya na gutya, mwamfotoye ryari? Kumbe umuturage yafotowe na kaga kamera katagaragara.
nizere revoda ari kuvugaho natwe zari zaraducangiye kugikoka izi kamera nibagerageze bazikureho cyangwa se bashyireho iyo iranga kamera ko nayihari iraranga kamera ahari ibyatsi tubona byibura hari akantu kizunguza akagaragaza ko hari indi kamera erega ari byurenga Sofia nuko kuri Sofia zihari zindi zino zishinze mu mihanda mbere yuko ugera muri metero zingahe bakwereka yuko ihari nufotorwa na Sofia nta kibazo nufotorwa na Sofia ntari oya n'iriya barayiguha message ariko iriya nibashyireho ikiranga kwihari ukibaza kamera bagomba kuyishyiraho muri metero zingahe mu muhanda kuko manuka hano erega nibashaka bayishyiraho muri metero imwe ntari ariko se urajya kuyihishiriza urayihishira iki buratse nabyo babitsomanura isuku nibagora hari igihe usanga bari gupfurika ibintu bapfurika basangaho igiti cya kokose turi mu gihugu cy'amahoro turi mu gihugu cy'umutekano ntituvaneho ubwo bujanja bwanyu bari gushaka amafaranga yo kugira ngo bahembe none z'ubu ubwo nimba batashatse ngo abone kuba babitubwire rero tubimenye yuko ayo mafaranga ari ayo guhemba ubwo natwe tumenye izindi nzira z'ubusa mutuzajya ariko se ayo mafaranga yo guhemba muri kuyanzanira gute kandi leta ifite ingengo y'imari yayo ibahereza ibaha hariya muri polisi ikabahereza ikayabaha nyine sasa ubwo nuko bimeze buriya wowe ku ruhare rwawe wumva hakorwa iki nge nta kindi rwose nshaka nibakoreho izo kamera izo nindi ngewe hoho noneho rero ngewe nge ni ibibazo niza Sofia ubwazo ziramfotora noneho zirazo zaramaze ndenda nko gupfa jiha oya turi mu gihugu cy'umutekano rwose ibintu byo kujya kwitsimbatsimba ugenda ushakashakisha oya reka twumve byibura abantu bafite amamodoka n'abatayafite namwe mutubwire uko mucyumvise ibyo byamwe ntabwo muhura nazo kuko nk'izo nk'izo ruze zo mu mamodoka ngo mu mamodoka mu bikore no mu myumbati no mu masaka ntimwazibona nimutubwire mwebwe iki kintu mwacyumvise cyo kora evodema evode ni imfura cyane isi wa FM hano halo yesi waramutse neza igitondo cyiza kuri twese yego gerade waramutse naramutse neza cyane nawe buriyane arakumva neza cyane halo kikubumva igitekerezo cyawe uherereye kubanza buriyane birakaremo cyane tanga igitekerezo cyawe utarakaye oya mugomba kujya mugenda neza mu muhanda mugomba kumenya ko nyine babigimije ntari ibi nyine iyo ugenda warangaye wasamye bazajya bakwandikira ufite imodoka se ndateganya kuyigura uzatubwira n'uyigura anyumvira byiza ntari buri muntu afite uburenganzira n'ubwisanzure mu gutanga igitekerezo yesi halo ese we FM halo waramutse neza waramutse ni Trump y'u Rwanda yego Trump none rero ku kintu cya kamera wenda mwe murabivuga mutanyura byibura umuhanda wa 15-19 ku Nyange Kabuga Rwamagana ngira ngo ushobora kurenga kuri metero 600 ukasanga Sofia yego indi kamera nanone ya yindi iri mu byatsi uriya muhanda niba ari wo mutoya niba ari ukorerwamo impanuka cyane niba ari uvamo amafaranga ku mugani wanyu niba bari gushaka amafaranga indi ikindi noneho hano Rwanda turenze feruje ya kabiri y'igikondo uri kujya mu Kanogo aho yanaho none uhita givamo nyine ihoramo hariya bashyiramo ebyiri hakurya kuri sitasiyo no hirya kuri kariya gahanda kazamuka n'akamano hari ishami bagenda bakayitendeka baragenda nyine beture urabona hari agati iyo uduti turi bukinguruke ijisho ryayo ku buryo warabakurebye yitambuye none se nkibaza ko nsigaye mbona imodoka zose zigendera muri be
kigare risigaye risiga imodoka rifite moteri izo kamera zandika iby'iki byagenze oya kwandika si ikibazo ahubwo nibabikore nkuko nizindi bashyizeho ibirango byazo nese bashyizeho ibirango bakamenyesha akarikosora bataramwandikira ikindi se niba ari amafaranga ya bije wenda bahe makeya ibinyabiziga babishyiriyeho amafaranga none mukamenya ngo wemerewe niba utunze vigo wemerewe gutanga amafaranga nayo y'imisoro yenda wo kunyura muri uwo muhanda cyangwa se niba utunze toyota runaka wemerewe gutanga amafaranga nayo ariko ntibibe ngombwa yuko umuntu azajya acibwa amafaranga y'amaherere igihe yari amerewe gutanga hano urenze mu kanogo kuri feruje uri kujya ku kinamba kugaragaza usanga umupolisi arimo araburana umumama akavuga ati aho hantu mwamfuturenge sinanahaheruka ariko nagiyeyo nicyo nangiye gukora mwahamfuturiye nagize nte ikindi ko mwamfuturiye ntimuhite mumpa mesaje uwo mwenda imwe uwo muhanda mukayimaciyeho iminsi itatu njyewe murumva nari kuba mbyibuka niba n'ibyo kosa nariko kuki mutanga mesaje muri iyo minsi itatu mutayiha umuntu uwo mwanya mukimara kumufata ko ari mu ikosa nyine ukumva ni ibintu utamenya ngo bimeze bite kuba bagufotora barangiza bakaguha mesaje yaciyeho iminsi barangiza bakagufata ngo watinze kwishyura kandi mesaje uri kubereka ni ikibazo gusa wenda bafite impamvu baba barayishyizeho ntiwamenya wenda bo bafite uko babyumva oke jeha karama hari umwana ngo ushaka kukuvugisha ndabona ari ku murongo namureka atakagusuhuza ntari bi your call is on hold please wait okay hello naramutseho umeze mute turaho mama wowe bite ni kanzaye namba Filomena Filomena amakuru ni neza Meze neza. Tumeze neza cyane turashima Imana nawe. Suriza DJ Brianna, suriza na Eminyanda. Urakoze cyane bari kukumva. Bite. Igitondo cyiza nawe. Yego. Ko nifuza ko twazawe tuzahura gute. Jyewe nkorera hano ku isibo mba mpari kuva saa moya kugera saa tatu n'igice. Dukorera hano Rwandex yego. Yego. Birabaza ko umuntu yaza akagusuhuza. Zaza unsuhuze nta kibazo. Yewe ntuye hano kwakirubura urahazi. Ndahareba. Cyanza kuharya ifi. Mva uzaza nyikugurira n'ukuri nk'umuntu wanjye ariko uzazane n'abo bantu bose bamuri. Sawa. Inda zacu zazishingira. Mbiteguye pa kuba ari Jihadi, ari Brianne, ari na Eminyanda. Ahubwo. Tubonye rinye ya weekend urakoze cyane mama Filomena. Ndanezerewe kimwe turakuzwa rwose umva. Okay. Yige tanda cyiza. Nawe. Urakoze cyane Trump. Ni hatari. Ifi. Irabonetse kizi mama muri mubiki ano aramutse yego baramutseho jadi emi yes turabona nanga kumva yego wumvise iki kintu twari turi kuganiraho cy'amakamera abateretse nabindi kubyumva ariko njye numvise ko ngo hari igihe buriya nyine uri mu modoka ugenda urimo kujya mu ntara nabwo duhura usanga hari n'iziri mu byatsi byite izo nizo turi kuvuga rero wowe uzibona gute njyewe naje kubona abanza nanga polisi kundi ibintu bijyanye n'amakosa cyane kuko barayareba cyane oye baba aho baba bari gucuruza amakosa aho kugira ngo barinde nkwise ko hari n'igihe abanza yabuze hamafaranga bazi ko bari gushaka tuvuga ngo ni ugucunga umutekano cyane ko
abashobora bagutubona bari kugendera bango ngo amafaranga yabuze none ariko amafaranga bura gute kandi hari bije bahaba ngo amafaranga yabuze none ho batsaze nibareke gusarira mu makamera rero kuko wagira ngo nimbuvuze ko hayeje byihishemo ayo mafaranga kuko abashakishwa cyane ngo batangiye kugenda uyu munsi hari ukuntu byuko kuko nta nini nonosize mu rugo na nangahe na n'imikino ndagira akaba atakugira n'imbabazi ariko bazagira yo bakira imirongo uciye hidacagaguye bagira yo bakira kubutambaye seat belt bagira yo bagira kuba batuta utacanye itara utagize gute ngo ni wambaye umukandara ugiye kuri telefone ngo nibuka telefone ngo niyo wabugiye kureba isaha mperuka gufata telefone ngiye kureba igihe nabyo ntibyemewe baguhaye misa bahise nasabye imbabazi barazimpa ariko ibyo byose harimo amakosa niyo babyuka amafaranga yabuze ntabwo bakubabariye yewe wagira ngo umuntu ava ku kazi bamuhaye umuhanda ajya gukoraho bakamubwira ati ugomba gutahanaye baba babaye hari ukuntu ngo avura ngo bakaza mu muhanda basaze urumva ubwo hari umusore turi kumwe abayivugiyeho ababonye umupolisi we yari umupolisi atari kamera ari ahantu haruguru mu ishyamba hari agace k'uku kamonyi anamukubita ijisho ari kuyivugira wibaze ko yemeye akajya guhagarara mu ishyamba hejuru y'umuhanda oya noneho wa mugani hari n'abajya uretse n'amakamera ahatari kamera baragenda caza Musanze aragenda akajya mu ikorosi agakandura cyangwa akareba aho imodoka ituruka nkari ati wihutaga atudepaje yari kwivugiraho umushoferi amubona umupolisi atazi ko umushoferi yamubonye noneho abwira uwimbere iryo ryo ni ikosa gutwara kwitaba telefone utwaye ntarimo abwira uw'imbere ngo amufate ariko hari n'igihe n'ukuri twari tuvunye ubwo bari kumubaza nk'abo kucyicara bamubaza ati ko bimeze gutya na gutya bigenze gutya na gutya bari kumubaza ba nyabugogo ibyo byo ntabwo baba bibareba ayo ni amakosa ariko dufite ikibazo cy'aya makamera bashyira mu masaka no mu bigori yego nahari wagira ngo ni umurinda nkuru akavuga itarageramo hirya ati dore twayibonye n'abantu kugenda bakaniye bashaje ati kubwire ahantu imbere y'urugo rw'umuntu neza iri ahantu mu migenzi cyanyi kanuye abapolisi bari haruguru mu dushyamba umva niba ari umutekano muke uba mu rwanda ko abanyarwanda bumva ko na n'igihe sinagiye mu bihugu byose ariko amakuru turayumva ariko ngiye mbona abanyarwanda bumva pe abanyarwanda barayoboreka abanyarwanda barumvira abanyarwanda ntabwo bigira intagondwa nta ntagondwa y'umunyarwanda wapfa kubona kuki bushakisha izo kamera zibakiza naho bazisha n'igihe bajya kwihisha mu mashyamba kubera suko koko ko nta mafaranga abura ese muri polisi niba bari amafaranga ntibahembwa ku mishahara ntibafite imishahara bagenewe uretse n'ibyo hari ingengo y'imari rwose amafaranga babura ingengo y'imari ko tumva baza mu nteko bakabara amafaranga azagera gute n'abahari izo kamera bazane cyane bagashaka kandi baravuga ngo iyo umuntu umucunze cyane koko ukamucunga niyo waba ari umuntu ugukorera mukorera niko kazi kuko umuhoza w'ijisho niko murusha akarusha cyane rwose wabona umuntu utagira amakosa ariko hari ayo kwihanganirwa n'ayo kutihanganirwa ariko igihe umuntu yahagaze akabura n'agakosa kubonaho ntabwo bibaho n'akatarinze cyane arakabona nk'urugero naguha ntabwo wakwirukana n'umugozi wirirwa umureba mu rugo mwirirwa buriya wabona amakosa wowe ahubwo wahasarira wahasarira ariko utarebye cyane ukajya ubona manini ukamuhana ukuvuga ati aya makosa ntabwo ari byo ariko uko ureba cyane uko bagura ubwenge bwo gushakisha amakosa mu bantu niko n'abandi bagura ubwenge bwo kugenda bababeshya n'ibitige ziriya kamera ntabwo bakoresha polisi nk'uko bakoraga wenda na za sofiya ariko ziko iyo haruguru mu dushyamba iyi mu dusaka iri hehe hose no mu mihanda iri kujya mu ntara nk'aho rwamagana nibura n'uri kujya mu majyepfo nakuri nabonye kamera ntabwo wamenya n'umubare wayo bashyuye amafaranga muri kamera mu gushaka amakosa banza ariyo bacuruza nk'uko umuntu acuruza ikintu akacyamamaza nabo bashyuye amafaranga muri kamera cyane rwose bababwiye bakababwira ibijyanye niba bagufatiye mu ikosa ko bakubwira ko kwe jihadi nzi ko abanyarwanda twumva uzi ko n'umuntu wo muri rwanda abafite ubwo buzima bagira ubwoba ni uko bumva cyane ntabwo bigira intagondwa
n'amunyarwanda apfa kubona wigiri nabwo abanyarwanda barumva n'abana beza nabo bibacunga cyane. Urakoze cyane. Umuntu aba yaragiye kwiga imodoka yarabonye bazi ukuntu perime yo mu Rwanda irushya kuyibona singungo bari sindundi nta n'umuntu ubona perime yo mu Rwanda ari ubu cyane rwose. Urakoze cyane. Wakurayo ko perime yo mu Rwanda uyibona wakoze. Oya nyine uba ugomba kubikorera icyo si ikibazo. Ikibazo si cya perime turiho turi ku kibazo cyari amakamera. Ni ubuhanga babakorera bizeye ubuhanga bwabo mu gutanga perime bazi agira ikosa nk'uko yagira ikosa akakora gisuzu cyangwa akagira gute cyangwa barekera aho izo bamaze kugira bazitandukanye bazikwiza mu mihanda zo mu miyenzi zo mu masaka bazigabanye. Sawa urakoze cyane. Ntabwo ndagura imodoka ariko n'abazitwara nabo buri munsi bafotoye buri munsi bafotoye no gufata telefoni ukureba ku isaha biba ari ikibazo. Umutumana nakohereza imisaje ko umwana apfuye wareka kureba kuri telefone umwana bamugonze wareka kureba wagenda udakoresha telefone mwo mu buzima ukabishobora ubureka kuyivugira aho ngo urangare noneho cyane nko mu gihe utwaye abantu benshi ariko imisaje ko mu rugo habaye ikibazo waca kuri nuzi bakabarafotoye izo kamera zo mu mihezo. Sawa urakoze cyane.